umudugudu wa Bwenda bagari ka Karewa mu murenge wa Murundi magara ari cooperative twisungane twatangiye 2006 turabanya muryango 60 cyakora bamwe babashe kwimuka abandi bagiye basaza hari nabagiye bashyingirwa ahantu tutabonana ngo bagaruke mu ishyirahamwe ngo dusike turabanya muryango 44 umurimo dukora tuboha ibiseke tukanahinga ibiseke tuboha tubigurwa n'abaturage bacu bagiye gushyingira noneho n'imyaka duhinze n'abanyamuryango babasha kwihahira n'abaturage bagahaha ubwo rero hari inkunga twahawe n'intari n'iparatina igeze kuri jimiraje badutuma ko inkunga yacu yahageze hari ibikorwa by'indashyikirwa twagiye tugeraho nibyo twagezeho ni umunyamuryango wese yahawe itungo ry'ingurube noneho hari n'umuenjenyeri guguronome batwoherereje atwigisha kubaka imirima y'igikoni buri munyamuryango wese turakimwubakira n'abo duturanye babikeneye nabo tukabakorera tukabubakira umurima w'igikoni ubwo ya mirima y'igikoni turangije muri ya nkunga twafashemo amafaranga dukodesha ubutaka turahinga imbuto zitandukanye ari amashu ari za dodo ari za karoti ari imyumbati ari ibishyimbo ari soya n'ibigori twabashe kubibyaza nk'umusaruro ku buryo twabonyemo nk'amafaranga nka 300,000 ubu tumaze kuvanamo uwo musaruro twashyize tuguramo ishyamba 350,000 turongera tuguramo irindi shyamba 500,000 noneho hadukora mu rugo rw'umuturage ariko twabashe kwigura ikibanza kugira ngo tuzabone aho tuzajya dukorera hisanzuye ubwo muri iyo nkunga hari n'inka twa